Red Blue JD. Wenda uyu munsi najyanye n'abashyitsi kujya kureba ingagi. Tugezeyo turazisura, ingagi ntoya y'akana yari imaze igihe gito ivutse, ngira ngo sinzi icyayikanze, ivuza urwamo nk'aho hari icyo ibaye. Silverback iza yirukanka ize gutabara umwana wayo, ariko wari uduherekeje, ariko ni François ninde, ashobora kuba ari hano. Iyi nkuru ntabwo narigeze nyivuga, ariko uyu munsi ni mwiza kugira ngo nyivuge. Hanyuma Silverback ije kurwana rwose kurengera umwana wayo. Wari uduherekeje aratubwira ngo nce bugufi, twese twice bugufi, twicare tugaragaze ko twebwe tudashaka kurwana, naho ubundi dushobora kugira ibyago. Turabikora. Hanyuma uwo mushyitsi arahindukira arambwira, aranyongora atari ko, ati ntabwo wazibwira kuri perezida w'iki gihugu. Baranyumva hariya? Uwo twari kumwe umushyitsi arambwira ngo nimbwire ingagi, mbwire Silverback ko ndi perezida w'u Rwanda, nta itari ikwiye kuntinyuka. Ariko already nari nageze hasi nyine. Kugira ngo jyewe n'abashyitsi tuhave amahoro nyine. Let me try. Red Blue JD.